Mwaka si uriya mwaka washize wose ngo uzarangira bakoze umurenge sha, buriya ndabyibuka. Irene, tukiri mu isi, ntabwo imibabaro yo mu isi izigera ishira. Ay, nka data, icyo cyo ndacyemeye, ni ijambo ry'Imana. Yego. Tukiri mu So isi. rero nitumara kugera mu ijuru, nibwo ibintu byose dupanga cyangwa dushaka nibwo tuzabibona uko tubikeneye. Ariko mu gihe turi mu isi irimo Satani n'abakozi be, ntabwo tuzigera tubona ibintu byose nk'uko tubyifuza. Ese kagira inkuru. Kandi ikindi kintu, ngo wisanze- tubigendanyemo neza, ntabwo ngewe umuntu nakunze ndi bufate umwanya wo kumusebya. Ibyo byararangiye, turi hano mu kazi, Oya, nta kindi. Nagira ngo twiganire ijambo ry'Imana, mbwire ukuntu wisanze mu cyumba n'umukozi wa Satani kandi tukiri mu isi. Dufashe igihe mu ntambara kabisa. Yego, dufashe igihe mu ntambara. Ariko kubana n'abakozi ba Satani nabwo ni ikindi. Ikindi rwose, ubu ntangiye kumva agahinda kawe. Reka nguhe urugero. Hari umumama yari afite imbwa. Imbwa uwo mama yayizaniraga amagufwa, akayiha n'inyama. Nta nubwo yigaburiraga amagufwa gusa, yayiguriraga inyama nziza. Akavanga n'amaroti. Yego. Umunsi umwe rero iyo mbwa yaje kumuruma. Izo mbwa ko zishisha. Kandi noneho imuruma yasaze, idakingiye. Ayiwe! Kandi mu by'ukuri iyo mbwa yamurumye ariwe muntu wikoreye ibintu byiza cyane. Gake gake kugira ngo abohoke umutima. Kandi umuntu wese aba akwiriye ibintu byiza. Niyo mpamvu rero njyewe ntinaniriwe nigora. Arambiwe. Oya, wikibwirambirwa, hari impano Mbese twaguteguriye. Watse nko kureba. Oya, hari impano twaguteguriye tugira ngo uhumbure amaso uyirebe, nta kibazo. Wowe ubwawe ibintu umazemo igihe urabizi ukuntu bimeze. Wowe ubwawe urabizi neza ko no kwiyakira bikigoye, sibyo? None uje gushyiramo drama zawe nawe. Miya, ntabwo ari drama. Ni biki? Ngende hano kugira ngo basi umutima wakomeretse ngewe nkomore, ngewe Scott. Ikigutandukanya n'abandi ni igiki wowe? Miya, ntabwo mvuga uru rukundo rw'uko duhura gutya. Njye nifuje kuba mbera umukunzi w'umutima wanjye. Mwagiye mureka burage, Imana.